Aha ubu noneho tugiye kwinjirira mu isi y'amafaranga. Ubu noneho nta kundi, turajya kureba uburyo ki ushobora kureba amafaranga ushobora kwinjiza n'angahe ushobora gukuramo yose hamwe. Ndavuga ko kunguka cyangwa se yose hamwe njyewe nzayabikuza arangahe. Nta handi, turatangira na grossbet.com, nirwo rubuga. Hanyuma turebe mu madolari, nibwo rugero turi buze kwifashisha. Hanyuma unarebe ayo uri bwinjize mbere y'uko ufata umwanzuro wo kuvuga ati: "Ndashoye." Ese ushoye uzi bwunguka angahe? Ushoye uzi arangahe bazajya bakungukira nibura? Nta kundi rero, kugira ngo uvuge ati: "Ndashora aya ngaya," hataza no gushora makeya kandi wari ufite n'uburyo bwo kuba wakunguka menshi. Ibyo byose birashoboka. Rero ukigera ku rubuga rwa Grossbet, nta kindi, mu gihe ruri gufunguka, ariko tube tumanuka turebe uburyo noneho ushobora gukarikira amafaranga yawe mu madolari, uvuga ati: "Ndashora 30, ariko nanjye ndaza kunguka amadolari angana gutya. Ndashora amadolari 500, ndunguka gutya. Yose yo ndi bubone araba angana ate?" Icyo gihe rero nta kundi, urasura urubuga rwacu rwa grossbet.com, hanyuma umanuke, hanyuma urebe uko amafaranga uzashyiraho azajya yunguka. Ok, ni ahangaha. Aha urahashyira umubare w'amafaranga. Nkwibutse yuko byose bibarwa mu madolari. Hanyuma wandikemo urugero nk'amadolari fatizo ni 30. Hanyuma ako kanya bahita bakubwira ati: "Mu minsi 90 ugomba kungukirwa ni ifaranga 1.8%, hanyuma yose hamwe ukaza kuyakuraho ari amadolari 48.6." Hanyuma turebe noneho ku madolari nka 50, mu minsi 90, ku munsi baba bakungukiye 1.8% ryayo uba washyizemo. Ubwo ni 50, amadolari 50, hanyuma ukaza kuyakuramo yose hamwe ari amadolari 81. Hanyuma ku muntu washyizeho amadolari nibura nk'100, tugenda tuzamuka, byumvikane neza yuko iyo ushoye amadolari 100, mu minsi 90, ku munsi bakakungukira 1.8 ry'ayo madolari 100, uyakuramo ari 162. Ayo ni amadolari. Noneho bibutse yuko icyiciro cya mbere cyo gushora ari uguhera ku madolari 30 kugeza ku madolari 999. Noneho reka turebe ku muntu washyizemo ayo madolari 909, bivuze yuko yose hamwe mu minsi 90 aba yungukiwe 1.8% ku munsi, hanyuma agakuramo amafaranga angana n'1618 n'ibice birenga by'amadolari y'Amerika. Hanyuma icyo ni icyiciro cya mbere. Reka turebe noneho uwashizemo 1000 cy'amadolari, we abona angahe? Ho iminsi irahinduka, igahita iva ku minsi 90 igahita ijya ku minsi 100. Noneho bo bakanakungukira 2% ku munsi, hanyuma ukagenda ugakuramo amadolari 2000, amafaranga atari make cyane, atari make. Bivuze ko baragukubira kabiri rwose, hanyuma ukagenda unezerewe. Hanyuma icyo ni icyiciro, cyane ko iki ngiki, iki cyiciro kigarukira ku madolari 24,909, aho ushobora kuhakura noneho mu minsi 100 2% ku munsi, ugahita ukuramo 49,998 by'amadolari. by'amadolari y'Amerika. Bivuze yuko rero nahawe shora wunguke, utazabeshwa na za mbuga zikubwira ati sho ngo ngwino ukore ibi ngibi tukwishyure. Mubwize ukuri, ntabwo ushobora kunguka utashoye, ntabwo bibaho, ntabwo bibaho. Ubwo rwose sinzi ukuntu nabikubwira. Ahangaha shora ayo ufite, wungukirwe ku yo ufite, hanyuma wibere mu isi y'amafaranga, hanyuma utangire wunguke nawe mu buryo bushimishije. Mwakoze, mureke tuzongere guhura muri videwo y'ubutaha. Murakoze.